Sasa reka nkubwire, hano ni mu karere ka Nyagatare, nahabagereye kugira ngo mbabwire imikorere, uburyo bimeze, icyo wahakorera. Nk'uko bisanzwe mujya mudusanga kuri YouTube ni Duhindure TV, tukareba ese kuko opportunity mu turere dutandukanye ni izihe. Iyo tumaze kuhabarebera tukabigira isoko, tugenda tubabwira icyakorerwa, icyagenda. Aka kanya rero ndagira mbatera amatsiko ngo umuntu wese ushaka gushora imari, sibyo, ndaza kugutera amatsiko nkubwire ngo washora imari mu ki muri aka karere ka Nyagatare, ni mu burasirazuba. Sasa reka dukomeze dutembera akarere kose, ngenda kubwira ngo wakora iki n'iki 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 n'iki. Ndaza kubikubwira nyuma ya iyi shooting. Ndaza kubanza nige neza, uze gukurikira iyi video, ubundi nyuma yaho ndaza kugaruka nkubwira n'iki cyakorwa. Dore ngiyo, iyo ni Nyagatare, Nyagatare City. Wabibonye uko nimeze? Yes, hariya ni muri Nyagatare City, yes, muri gare. Wow. Nari ngiye kunywa amazi nambaye agapfukamunwa. Nkuko muhabona rero hari ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye nza kubabwira nyuma y'iyi video. Urajya kuri Duhindure TV muri YouTube yawe, wandikemo uko nguko, uraza kubona iyi video. Numara kuyibona iragutegurira kubona iyindi iza kukubwira ese mu karere ka Nyagatare ni mu burasirazuba, iwabo wa mata. Si icyo nshaka kuvuga, ndashaka kukubwira, nababwiye ko nzaja mbagerera hirya no hino ngira nkubwire opportunity ushobora gukorera ahantu runaka mba nagushikiye. Sasa uyu munsi murabizi yuko bafunguye insengero, sibyo? Urujya n'uruza mba nabyitegereje nkareba ukuntu bimeze, nkavuga nti ikintu gikwiye abashuti banjye ni ikihe, ni iki umuntu ashobora gukorera aho mba nagutembereye hirya no hino mba nakugereye. Ibyo byose uraza kubimenya, sibyo? Biba ari byiza cyane rero, biba ari byiza iyo urebye ukitegereza uturere tugiye dutandukanye. Ejo bundi narimo mbabwira akarere ka Kayonza. Akarere ka Kayonza, uwarebye iyi video yabanjirije iyi ngiyi warabibonye, warebye ikintu wakorera muri Kayonza. Uyu munsi rero niba witegereza neza cyane, ndaza kuba nkubwira ikindi ushobora gukorera mu karere ka Kayonza. Reka tube dukomeje, turagenda tugera mu bice bigiye bitandukanye, ngenda nkubwira nti urabona nka hano hari inka. Inka wazibonye ni imikumbi myinshi cyane, yego, ariko noneho ndaza kuguma nkwereka ibindi uko tugenda dukomeza rero. Yes. Aha ni ubutaka bwiza bw'umurambi, ubutaka bubereye guturwamo. Murabibona ibibanza biracyahari. Ubucuruzi bwaho nabwo turaza kubuvugaho, nze kubabwira isesengura nakoze ngenda mbabariza abantu, nkubwire ngo mu bucuruzi wacuruza iki. Sinkubwiye ubworozi, nkakubwira ibibanza byo guturamo. Mu kanya turinjira mu bucuruzi nabwo ngende nguhuza n'abantu mba nagiye mbaza ubucuruzi bwanyu bumeze gute. Dukomezanye ukora subscribe kuri Duhindure TV, ibintu bikomeza kugenda neza.